mkono wa FRDC. Kwetu kama mwananchi wake Kongole, na nimesema kuishi mahalini papori hakuna faida. Faida ni kukurudia kwenye nchi. Nuko nabivuze mwa kira kiganiro cyashize abo twagwanaga nabo twagwanaga muri Masisi aribo bakanizusi karemera n'umutwe wabo wa MZ3 twarabakubise twabakubise kirumbu twabakubise gasopo ndetse n'igicanga ubu bakwimishwaro bari mu dushamba hirya no hino turi kubashakisha kugira ngo tubakurikire cyangwa turi kubona imbere yacu kuba twabakubita bakagenda ntabwo bari bagaruka natwe turi kubashakisha ariko aho turababonera hose turabivuna tu. Ariko ntutubwiye ubu ngubu uko bimeze ku rugamba ubu ngubu murimo murarwanira he kuri uyu munsi wa none tuvugana mu nyamakuru Ferega Kwaya uyu munsi ntabwo twagwanye nkuko mbikubyiye turi kubashakisha twe twamaze gufata ibirindiro by'abaho bari bari ubu turimo turahashyira ingome zacu kugira ngo tubakurikirane tubasubize bavuye nta migwano yabayeho none ariko igisirikari n'igisirikari hari nubwo wenda nko mu mwanya baza ariko nibaza twebwe turiteguye tuzabasubize bavuye ubwo umuntu yavuga ko ibirindiro muri mu bungubu mwebwe aho ngaba wazalendo muri hehe turi ahantu henshi hari ibirindiro byabo bikomeye by'abagahandi biti gasopo twabavanyemo tubaka n'ibibunda ubu imbunda turi gukoresha zose nizo twabatse twabavanye kirumbu twabavanye kibarizo twabavanye kunduro twabavanye igicanga n'ahandi henshi ntashobora kuvuga kuko ni henshi kaniza kanizi yusubwe arabizi aziko birukanse kanizi yusubwe arimo arakumva kanizi yusubwe Karemera ibi arimo aravuga Sendugu Museveni nibyo koko aha hose avuze barahabakuye uko Sendugu avuze ko ngo batwirukanseho ibyo birindiro byose avuze hashize amezi atandatu tubihaye ingabo za EAC twavuyemo ku mahoro tuvamo duhanye dukoze iherekane bubasha n'ingabo za EAC nkuko twari tubisabwe n'imyanzuro y'abakuru b'ibihugu ariko ntabwo twavanywemo n'ikibazo cya Sendugu ibyo rwose ndabihakana byivuye inyuma ahavuga gicanga kirerwe ku nturo nihari abaherutse gutwika amazu ahakoze amarorerwa ariko aho hose ntabwo ari twahagenzura gatwego aheguriye ingabo za EAC none ubu ngubu imirwanire imirabera hehe murimo murarwanira hehe mu duce twinshi dusandukanye kuko urumva wose nyine nk'amarorerwa barimo gukora batwara inka z'abaturage bica abatutsi batwika amazu yabo uko imbaraga zacu zingana turimo turagenda tugarura amahoro ubwo murayagarura hehe na hehe tubwire kuko ngaho kuntu uvuga nyine mu duce twa Mushaki hose turajyayo murimo murarwana n'aba bazalendo cyane rwose kubaduteye ari twaswa twari gukora iki byanga byakunda no kwivuna none kwavuze yuko baba kubise incuro ubu ngo mwatatanye ibarimo aravuga nibyo bwana munyamakuru ngo burya ururimi rujya rucigisha itori utarwashe kukikorera ibyo avuga wenda nibimuhira uwiteka ararimo ntabwo mu byemerero yuko baba kubise incuro kuvuga ni kimwe no kurasa ni ikindi none abarasa ni bande nabo bazarindu nibo babateye kuko mu biganiro twagize ubushize Sendugu Museveni yatubwiye yuko ari mwebwe mwateye nimwe mwabasomborokeje ariko bwana munyamakuru uyu uvuga ngo twateye ibyo birindiro byarimo EAC ntabwo twari gutera ngo dutere EAC ahubwo bo banyuranamo bo bahabwa inzira bakanyuranamo nta nicyo bitwaye ariko twe ntabwo twagomba gutera ingabo za EAC none Sendugu Museveni ibyo nibyo koko ni mwebwe mwabashomborokeje hanyuma munyura mu ngabo za EAC ni ukuvuga umuryango w'akarere ka Afrika y'Uburasirazuba hanyuma mujya kubatera umunyamakuru yakoze cyane uzi abo ba MZ3 ni abantu basize imbere ibinyoma batengera n'ibyababayeho mwarabyumvise batangiye kuvuga ngo twe dukorana na FRDC tudakorana nayo ubwo rero kanizi ushyira muzi nta nubwo ari bwo bwa mbere twahangana ni umunyabinyoma uramuzi kiyemera ese nta mashusho mwabonye uko twinjiye muri gicanga ese ni ndutazi ko wabaga kibarizo kirumbu na gasopu ntabwo abizi twarabakubise turabivuna ejo ntabwo ari none byari ndibibwiraga ntabwo ari byo turimo
twebwe twarabakubise n'isi yose irabizi nushaka nabuno ngewe ndi gasopo igasopo niho nasize ibiringiro byanjye ho nabakuye nushaka nkohereza amashusho urebe ukuntu bari kwirukanga ahubwo buriya ubwo kanizi yavuze gutyo ubwo yagiye guhamagara babene wabo babandi bo hakujya ko baje buka buri gihe kugira ngo baze turi tayari twebwe ntabwo bene wabo bahe abanyarwanda kanizi sibyo nibyo bwana munyamakuru ndagira ngo aha avuze neza cyane Sendugu kabone nubwo ahora nyitumunye binyoma kandi ndumunyakuri ikimenyimenyi no kuvuga ngo binjye muri gicanga babona ayo masuso koko agaragaza ko bamanutse mu makamyo ya YSC zira kontenje z'i Burundi none se niba baramanutse mu modoka za YSC hari kiri kimenyetso gitari cyo ngicyo arabivuze neza cyane rwose ati twamanutse ku manywa y'ihangu kandi koko bamanutse ku manywa y'ihangu ha handi ko twasize YSC imodoka za kontenje Burundi nizo zari ziri kubatunda ariko aravuga ko badakorana n'igisirikare cya Kongo byo arabihakanye nabo nizo modoka za Kongo zose nizo bagendamo bwana munyamakuru none niba badakorana na FARDC kibakorana na kontenje ya Burundi bahabwa imodoka zabo kabuki none ko mu biganiro twakoze byabanjirije ikingiki haba abaturage twavugishaga haba aba bantu muri Wazalendo kubera ko twavuganaga na Sendugu Museveni hari kumwe n'undi witwa Jire Murumba bose bavugaga yuko ahubwo izi ngabo z'umuryango wa Afrika y'Uburasirazuba zifasha mwebwe M23 bazita abanzi babo bo icyo nacyo kiraguhimba ishusho niba twebwe dukorana nabo ntibaduhe imodoka zabo bo bazihaba bazibahagute noneho twakabaye noneho twe dukorana nabo mu mwuka bo bagakora bakoresha imodoka zabo urebye ndibwira ko niba nakoresha n'imodoka zabo bakoresha n'imbunda zabo Sendugu Museveni mukoresha izo modoka zo muri uwo muryango izi ngabo z'umuryango wa Afrika y'Uburasirazuba aravuga ngo z'u Burundi urakoze cyane nongere nshimire kanizi sukaremera ko yemera ko twageze muri gicanga arabyemeye ariko twebwe nta nubwo tuzi no gutembeza imodoka twebwe turi abazarendo ntituzi gutembeza imodoka nta nubwo tugendera mu modoka twebwe turi abasirikari bakoresha amaguru kandi mbunda dukoresha nizo twakaka nizo shikaremera n'umutwe gwiwe bityo rero iyo kontenje Burundi ntayo tuzi iravuga twebwe ntayo tuzi nta nubwo tuzakorana nayo nta n'amasezerano dufitanye nayo twebwe turimo turivuna bari abantu bavuye hari hakujya bahora bashabuka buri gihe tukagira ngo umugambi wacu ni ukubasubiza iwabo bakagenda iwabo izo modoka niyoherezaga amashusho ayakoherereze nongeye kubihakana nivuye imbere ko tutakorana twebwe n'iyo kontenje ya Burundi nakwereka ishusho imwe aho yabonye Sendugu cyangwa yabonye General Kigingi ari kumwe n'iyo kontenje icyo ni ikinyoma cyambaye ubusa nka cyakindika n'iziyo buri gihe aho urabesha avuga ngo barugayi baraje kandi barugayi babaga muri Kasai urabyibuka ko ari byo yivugira ibyo binyobabwe twebwe ntabwo dukorana n'iri na rimwe ntabwo tuzakorana na YSC ahubwo twe dukorana n'abaturage b'abakongomani.